Urabona umukobwa rwose ngaha twahageze. Aha ngaha tugeze iwabo w'umukobwa. Barimo baraza gake gake, amubona Betty. Uramubona Betty, Betty ni uyu, urabona afite igiseke. Louise. Uramubona Louise. Ameze neza. Uwo bita Marigo, urabona bari kugenda batambuka rwose, ubona ko ubukwe burimbanyije. Urabona ko rwose abakobwa bagenda baseka neza rwose. Nyine uramureba. Abakobwa urabona ko baseka neza rwose. Urabona uyu ni umumama, bafite kado rwose batambuka. Urabona uyu ni Surayimani rwose, Surayimani rwose, uwo ni umukwe wacu ni Gashira, uyu ni Gashira, uyu ni Gashira. Urabona uyu ni umugabo Eliya, Eliya ni Kamana rwose, umugabo uhamye, Kamana rwose, umugabo uhamye. Urababona rwose ukuntu batambuka, ubukwe turabutashye rwose. Urabona ko rwose ubukwe babutashye rwose, bwitabiriwe nta kibazo gihari rwose, urababona. Urabona ko batambuka rwose, urabona inyuma aho bamwita Gashirira rwose, uwo ni Gashirira rwose, nguwo aratambuka.